kusubuntu ubona uzari icyo utabona oya nabandi batubwiye uzari icyo batabona dore cyangwa cyino munsi no kongo kugihagaza eba dore dore ni za miliyoni 6 n'amadolari 6 arengaho gakire duhere ku mutwe turahera hejuru tumanuka oya nushaka duhere hasi iyi ntabwo ari ya force basanzwe ba hejuru yo wambaye aka kantu rero aka kantu n'ubwenge cyane ntabwo meze nk'ababana mujya mwumva ngo ba papa cyangwa bande hoya sinje no gusebanya ngaha wenda mbabarire no kumuvuga siko nawe nabipanze ariko iki ni ikirombe iki ni ikirombe umusaza tugiye mu mafaranga ewa nuvuga ngo ubundi iyo nyambara umutekano wanje buri mu kangarateka ushingira ku cyumwitse umwana icya mbere ndamuruta murusha ibikorwa n'ese baririmba iki ngira nk'ikintu aririmba blacks rero njewe ndi nick nge ndatandukanye ntabwo ndi nk'abari abapeti sibyo no muri hudu nurukamo even kimirongo sire sinzi niba nabikubwira I'm from KMC KMC sibyo ninje number 1 abandi bose basigaye ni ibiwani ngiye kugaruka muri ya segment yacu ya gatatu ari nayo ya nyuma ariyo y'umutumirwa w'umunsi umutumirwa w'uyu munsi sasa umutumirwa w'uyu munsi njyewe ajya nyihererana hari ukuntu nyine umuntu mpamuziranye akakwihererana ku ruhande ahubwo ati njyewe gutya ndi umuraperi ngo ndi umuraperi yakoze video indirimbo turazibona ariko noneho agomba no kwemeza abakurikiye BTN TV by'umwihariko Amamara Showtime agomba ramwe kubemeza kugira ngo nanjye nzahite nshyiraho akadomo mvuge ni koko uri umuraperi niko bimeze noneho we turatangira nk'umuraperi nyine turatangira atumanurira imirongo umusa turi muri Amamara Showtime ndagira ngo udukupitire imirongo ijyanye na Amamara Showtime urumva uratangira udukubitira imirongo utubwira ukuntu Amamara Showtime igomba kuba show ya mbere ya showbiz niko byifashe ubundi abakurikiye BTN nibo bari buze kutubwira bati uwo mutipe arashoboye kugira ngo nanjye mpite nshyiraho V mu kanya barashyiraho nimero hariya wowe uranyandikira ubutumwa bugufi cyangwa kuri WhatsApp umbwira uti uwo mutipe arashoboye mbere y'uko aratubwira izina rye rwose agomba guhita atangira aduflowingira atubwira Amamara Showtime twagiye sasa nk'umuntu w'umuraperi yeme vipi vipi fresh umeze fresh ari uratubwira Black Sea yaman yaman karibu cyane kuri BTN yaba binashukuru sana ndabashimiye cyane nawe ako subuntu ubona uzari icyo utabona oya nabandi batubwiye uzari icyo batabona dore cyangwa kino munsi no kongo kugihagaza eba dore dore ni za miliyoni 6 n'amadolari 6 arengaho gakire duhere ku mutwe turahera hejuru tumanuka oya nushaka duhere hasi iyi ntabwo ari ya force basanzwe ba hejuru yo wambaye aka kantu rero aka kantu n'ubwenge cyane abantu benshi bakagereranya na bandana ariko iyi ngiyi ntabwo ari bandana iyi ni griffe ya Black Sea hari undi muntu kazi uzi ukagira kameze gutya iyi bayita B2S B2S B Black Sea yap yap tukamanuka tukajya kuki sunglasses urazibona ako gafite agaciro kangana iki akanga kubundi uzaza niba tujye mu biciro ewa ndababwiye wa mubonso wanjye nasize hanze abazamutse kabisa azanga ibiciro bivugira hamwe ntabwo byoroshye nakangaka gahagaze amadolari 25 yonyine amadolari 25 akangaka kabisa akanga kubona nambaye gutya sunglasses tukamanuka tukigira kuri sunglasses izi ngizi rero usaza ziba zita Thompson zirivugira Thompson ewa mbese wumve bwo ni kwa kundi usanga abantu bambara ariko batazi ibyo bambaye ariko iyi ngiyi isohotse vuba iyi ngiyi ni nshyashya igeze ku isoko muri ino minsi kabisa iyi ngiyi ni amadolari nayo ari hafi aho ngaho 15 kuzamura ikirombe wambaye ibirombe rese singiye kuvuga gutya ngo abantu bumve ngo iki ni iki Black Singer ari kwica ntabwo meze nk'ababana mujya mwumva ngo ba papa cyangwa bande hoya sinje no gusebanya ngaha wenda mbabarire no kumuvuga siko nawe nabipanze ariko iki ni ikirombe icyo ni ikirombe iki ni ikirombe
umusaza tugiye mu mafaranga ewa no kuvuga ngo ubundi iyo nyamba umutekano wanje buri mu kangarate urumva eh tudiba akanga akabakita Miami Miami kabisa ewa Griffe watch watch ni amadorari menshi cyane amadorari 75 sa tukimanukira ku gapent ni black urabibona tu Air Force. Yingi ntagari Air Force isanzwe nkuko ubizi. Ni cyacyango nyine tugira gutya tugatumiza kavuga uti ntanze commander reka cyango kize ntaje ni fumo. Iyi ni Air Force barayibona new version. Ariko mbese se ubu ngo bari cy'abanyarwanda batibonera. Kamera nishireho neza bisanye refresh. Ni amadorari 300 usungu kwere. Ubundi ni za miliyoni 2 n'amadorari 6 arengaho gakeya kwa kundi umuntu abayigendera mu handa ariko batamenya ngo bimeze gute. Ntabwo byoroshye, ntabwo byoroshye. Nta kazi gakomeye. Yapu. Kubera iki wiswe Black Sea? Black Sea ni izina maranye igihe. Navuga ko impamvu nabivuga mu bice bibiri. Nkuko byumva hari Black, ijambo Black. Risobanura nyine kala y'umukara nyine to hakaba na SEA y'inyanja ni Black SEA aribyo bisobanura Black Sea. So black is my favorite color, of course. Nkuko utambona nta black amfite ku mubiri wanjye, aho uzambona hose nubo nutambona ho black uzavuga ite se Black Sea byagenze gute byabara warabyibagiwe turime si noneho oya nabwo byoroshye papa wanjye. Si ni inyanja nkuko bisobanura. Si ihagarariye icyo nakwita nka all of my secret. All of your secret. So I took black as my favorite color, then I mix it to my all secret igahagarirwa na SEA ariyo inyanja biba Black Sea. Ni izina niswe guhera mu 2011 aho ngaho kabisa ari nabwo ninjiye mu muziki, ari nabwo natangiye gukora mu ruhando rwa mutwanzi. Aho niho nashakaga rero muri 2010 mu 2011 ubu hashize imyaka 9 9 umaze gukora indirimbo singai Black Sea. Yes, Black Sea muri kubona hano amaze gukora indirimbo zigera mu 8 na video 2 ariko ntibumve iyo myaka ari myinshi. Bumve ngo ni video 2 cyangwa ni indirimbo 8 gusa ngo bumve ari ibintu bikeya bro. Niyo wakora indirimbo imwe sibyo, ariko byibuze ukuntu ushobora gukora indirimbo imwe igahagararira indirimbo 10 urabyemera ko ibyo bintu bishoboka. So Black Sea impamvu mfite izo video 2 nuko muri kiriya gihe nyine nk'ubushobozi bwo gukora amavideo ntabwo byabaga byoroshye icyo gihe, no kubera n'ishuri n'iki umuntu ntabwo yabikoraga neza nk'uko bigomba ngabazi ibyo arimo neza. Muri iki bwo ndavuga guhera mu 2012 2013 2014 kuzamura kugera wenda nko muri za 2016 gutyo na 7. So nagiye nkoramo indirimbo nyinshi zitandukanye icyo gihe. Bwa mbere nkujya muri studio nakoze indirimbo yitwa Impinduka, ndaza mpita nkora indi yitwa Bavuga Menshi, ndakomeza ndaza mu 2013 nkora iyitwa Urjuri Menje, nkora nza gukorana na Fax Rapper indirimbo yitwa Abamaso. Mu 2015 nibwo nakoze noneho iyo nakoreye video ndi kumwe na Pifra, ariyo ndirimbo yitwa Vuguziga. Kuzamuka inshyashya uheruka ubungubu. Inshyashya ubungubu ufite yitwa gutya? Yes, iyo nakwita ko ari inshyashya ubungubu mfite ni indirimbo yitwa Ndi Mu Kazi straight bari kuyibona kuri screen. Ni indirimbo yitwa Ndi Mu Kazi, audio yakorewe muri Danger Zone, Beat Killer niwe wayikoze, abanyarwanda bamaze kumenya. Amashusho yakozwe na n'umupeti uri kuzamuka neza kabisa muri industry ya video, ariwe witwa Hakim Bin Ziyad. Shout out to Hakim Bin Ziyad, mbonereho no kumutera peace, mbonereho no gutera peace everybody who is watching right now. Bro, waruvuze utangira wavuze ngo papa cyangwe abana nka ba papa cyangwe, ushingira ku cyo umwita umwana? Bro, iyi game rero reka nkubwize ukuri to sibyo, wenda tureke no kuvuga ngo ni beef cyangwa iki. None se ntabwo nabura ku icya mbere ndamuruta, wenda icyo ni icya mbere nagenderaho ndamuruta, icya kabiri
Icya kabiri nshobora kuba nta murusha hita ariko murusha ibikorwa nese baririmba iki ngira nk'ikintu aririmba niba umunsi aririmba iki so blacks rero njewe ndi Nick nge ndatandukanye ntabwo ndi nk'abari abapeti sibyo no muri hudu nurukamo even Kimironko City sinzi niba nabikubwiye I'm from KMC KMC sibyo ninje number 1 abandi bose basigaye ni bi 1 ese Ese nkubeshe ubu tuvuge ko ntandirimbo za papa cyanguzi okay kuzimenya nazimenya even right now ndazizi kubera iki kubera ko zamamaza hari umuhanzi umwe nkunda cyane yaravuze ati sinzi nawe ushobora gusanga umunsi yaravuze ati ari amasaha kibara basuka mubona impamvu agurwa suko ari meza ahubwo nuko yamamaza none burayo ikibara basuka ubwo rero aho ngaho nyine tu nawe wahitubyumva anyway ni umuhanzi nawe ntago mwifuriza ikibi nakomeza akore ariko ni umwana pe ntago twahangana ntago nta bato nje nakorana nawe ya ntago ya flowing ngo naje flowing nawe ubwe arabizi black sea verses zanje ziri nike niki wabwira abanyarwanda cyangwa abakunzi ba muzika tuza abaraperi benshi bagiye baza bamwe bakazima abandi imyitwarire igitandukanye ni iki wowe ufite cy'umwihariko kigutandukanye n'abandi baraperi twari dusanzwe tuzi yes black sinjye umwihariko wanjye navuga wenda nahera wenda ku mikorere yanjye first of all black sea indirimbo zanjye bazumva cyangwa se izo bumvishe black sea nje ndiyandikira ntabwo ndi wa muntu uvuga uti kanje gushaka runaka nyandikire kubera ko byananiye cyangwa cya mbere ndiyandikira icya kabiri black sea ntandukanye nawe baraperi nyine uvuga kubera ko ya sinatinya kubivuga kuko wenda abantu benshi bazi ko ngabaraperi n'abajya mu biryo by'abwenge iki n'iki so nje nakubwira ko njyewe ndi konti yako ndi iruhande rwaho kabisa sinkoresha ibiyobyabwenge I don't use drugs anymore niko navuga isoba n'ubu ngubu turi kumwe ndetse ariko hari utabyemera avuga ati iriya myuka kabisa uriya muniga ntabwo yaba ari isoba gusa ati yaje yakwica reka ndi mwigumanira ndabyizeye neza ko hari abadukurikiye kandi abaha shout out everybody who is Plazo, Siboland, South Africa Group n'abandi mwese muri rusange icyo nababwira ya Black Sea mwumve ko mpari nk'umuraperi utaje guhangana muri game ahubwo waje kugira icyo mbese nabyita nko gufata isafari nanjye ngire isafari nshyira ku rukuta rw'umuziki nyarwanda kugira ngo turusheho kuzamura umuziki wacu nyarwanda even KMC City ariyo hood yanjye nturukamo kugira ngo mbashe kuba nageza nanjye nagera icyo nyimarira kugira ngo izamuke so Black Sea bajya kuri channel yanjye ya YouTube mfite channel nkoresha ariyo Black Sea Rwanda niho basanga n'iyi ndirimbo yitwa Ndi mu kazi yari mfite barayibona behind amashusho yayo bayisangeho bayirebe neza bayirebe kabisa bayihage barasangaho n'izo ndirimbo zose navuze muri kiriya gihe nagiye nkora so bakore subscribe kugira ngo ibihangano byanjye bizajye bibageraho ari umuntu witwa Theo ahantu witwa Bigugu tuhereje ubutumwa agize ati muba mwateguye kabisa kandi umusaza Black Sea turamwemera cyane akomeze aduhe iyo mizigo tugira nimba ntango mashya aduteganyiriza vuba vuba indirimbo nshyashya iraje vuba aha cyane kabisa indirimbo irimo gukorwa mu gihe gito cyane kitarambiranye indirimbo izajya hanze mfite umuzigo mushyashya ndi gutegura kabisa hari umutipe witwa Fred arambwiye ati va bwira Black Sea afite music nziza gusa yicishe bugufi ntabwo nishyize hejuru
Ciwa uwa hejuru ni imana niba he ubundi twebwe tuba turi hasi birenge byayo ese ngo beshe ya Blacksy mbere yuko dusoza urabizi ibintu byose biryoshye umwanzi wabyo abari amasaha keza ntigahora mwitama abona Mike umukunzi wa Chelsea nawe abari hariya yabukere ari tayari yamenye abari gucunga ama minota Blacksy nubu niki ufite ku mutima mu masegonda abiri mbere yuko ongera kudukubitsa izindi flows niki ufite mu mutima wumva wavuga ubu yes urakoze cyane ikintu ufite ku mutima nta kindi ni ukuba nasaba abanyarwanda muri rusange gukomeza kunshyigikira bakomeze bakurikira ibihangano byanjye Blacksy bumve ko mpari bumve ko nje kugira icyo nanjye nkora banshyigikire banyereke ko banshyigikiye mbese nanjye sinzabatenguha nzarushaho kubaha imiziki myiza nzarushaho kubaha audio nziza video nziza so icyo navuga nuko ibikorwa ari byo bizivugira kandi nshimira n'abadahwema kunyereka ko banshyigikiye buri munsi harimo abadukurikiye mwese abadahwema kunyereka ko munshyigikiye mwese ndabashimiye shout out kandi mwumve ko mpari kandi ntago nje ngo mpite ngende ndahari kabisa hanyuma ugiye kudukubitira flow za nyuma ariko amamara ntago uri kuyima amamara ndayiguha ndayishaka kumva ndayiguha kabisa rezo uyu mutipe rero nagiye kudukubitira agashingura cumu name volume ugere umukupite ya beat ubundi Hey. Yongere atwihere show. Yo man. Abona umucyumu uri kwa mwishima mu mashyira gakino nta mutuso ku gatsimbona nyamunsi. Long story kuri jiba maso kanura niga uyu mubumbe turi ko gupfa kuvuka ni rimwe kuvuka no gutaruka. Ibike bira kintu kabitekereze neza umenye kuri ntago kuboka. Indara kuri street mu rusimbi ntago panshi. Ifani ku mihari cagashero taraburiza. Menya kaba kiki benshi bajya byimkubura ari iyi siri mu matsa na mahoro na mutuzo. Kigali na mihari mu mahari. Kani wabandi kumenye yuva bigufasha kumenye yugana shaka madorari na munota go gupfa ubusaka